Ibiki ko gashize? Muri kubura gukanda subscribe, wabona ugiye kugenda. Ava wigenda utumvisha iri jambo. Wigenda utumvisha iri jambo nyabo. Ariko n'agasubscribe kaba gakenewe. Umwami Gerard acyura Sara, Imana imutegeka gusubiza Aburahamu, kumusubiza Aburahamu. Yacyuye Sara, ubwo yaragiye aramuzana, aramutereta, amwaka Aburahamu. Imana iragenda iravuga ati: "Uwo mugore musubize nyirawo." Amusubiza Aburahamu. Twagiye. Aburahamu avayo agenda yerekeje i Negebu, atura hagati y'i Kadeshi n'Ishuri, asohokera i Gerari. Aburahamu avuga Sara umugore we ati: "Ni mushiki wanjye." Abimeleki umwami w'i Gerari atuma Sara aramujyana, maze Imana ibonekera Abimeleki mu nzozi nijoro, iramubwira iti: "Umeze nk'intumbi kubwa wa mugore wanze, kuko afite umugabo wenze, kuko afite umugabo." Aka kantu ndakibutse. Muribuka ko hari ahantu Aburahamu bari bagiye gusohokera, we n'umugore we. Uwiteka Aburahamu abwira Sara ati: "Rero kugira ngo batangirira nabi, tugiye kugenda witwa mushiki wanjye. Nugerayo witwa mushiki wanjye, baragutereta bakujyane, ariko bamenye ko ndi umugabo wawe, babanza banyisha kugira ngo bagire ute? Bakubone." Ubwo biza uwo mutwe. Nuko ariko Abimeleki yari ataramwegera, arayibaza ati: "Mwami, wakwica ishyanga nubwo rikiranuka? Ubwe si we wavuze ati: 'Ni mushiki wanjye'? N'umugabo we nawe ubwe ntiyavuze ati: 'Ni musaza wanjye'? Icyo nkoze, icyo ngikoze mfite umutima ukiranutse n'amaboko atanduye." Imana imusubiza mu nzozi iti: "Koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse, kandi nanjye nakubujije kuncumuraho, nakubujije kuncumuraho. Nicyo cyatumye ntagukundira kumukoraho. Noneho subiza uwo mugabo umugore we, kuko ari umuhanuzi, azagusabira ukarama. Ariko nutamusubiza, umenye yuko utazabura gupfana n'abawe bose." Abimeleki azindukira kare kare, ahamagara abagaragu be bose, abatekerereza ibyo byose, baratinya cyane. Maze Abimeleki ahamagara Aburahamu, aramubaza ati: "Watugize ibiki? Nagucumuyeho iki cyatumye unshyiraho njyewe n'ubwami bwanjye icyaha gikomeye? Wankoreye ibidakwiriye gukora." Abimeleki arongera abaza Aburahamu ati: "Wabonye iki cyagukoresheje ibyo?" Aburahamu aramusubiza ati: "Nuko nibwiraga ntashidikanya yuko aha hantu nta kubaha Uwiteka hagira guhari, kandi nanjye nari nzi ko bazanyica bampora umugore wanjye. Erega ni mushiki wanjye, ni mwene data ariko si mwene mama. Kandi koko naramurongoye, kandi ubwo Imana yankuraga mu nzu ya data ikanzerereza, naramubwiye nti: 'Iyo niyo neza uzajya ungirira.' Aho hari." Aho tuzajya tugera hose, uzajya uvuga yuko ndi musaza wawe, kuko arega na Sara ngo yari mwiza cyane. Aburahamu yigira inama yo kuvuga ati: "Reka tujye tuvuga kuri mushiki wanjye, batazakunziza, ntavuge kuri musaza wanjye. Ariko uri mwene data, ntago uri mwene mama." Abimeleki azana intama n'inka n'abagaragu n'abaja, abiha Aburahamu, amusubiza na Sara umugore we. Abimeleki aramubwira ati: "Igihugu cyanjye kiri imbere yawe, uture aho uzashaka hose." Abwira Sara ati: "Dore mpaye musaza wawe ibice by'ifeza n'ihumbi n'ibyo bazaba ibyo gukinga mu maso yabo muri kumwe bose. Ngukuyeho umugayo imbere ya bose." Aburahamu asaba Imana, ikiza Abimeleki n'umugore we n'abaja be, barabyara, kuko Uwiteka yari yazibye inda zabo mu rugo rwa Abimeleki bose. Abaho Sara umugore wa Aburahamu, abaho Sara umugore we na Aburahamu, Sara n'umugore we, amayi, Aburahamu n'umugore we Sara babaho. Ubwo ni uko twabivuga. Ubwo nyine Abimeleki akimara gufata Sara, Imana yahise ifunga inda zabo mu rugo rwe bose, abakozi be nawe n'umugore we bose, kutabyara barabifunga. Ubwo Imana imujya mu nzozi, imubwira ukuntu byesitaye. Akimara kubimenya, nawe nta mutima mubi yari afite, ahita asubiza umugore w'abandi, abaha n'ibyo kuba barya batunga, n'abaja bose arabahereza, n'inka n'intama. Imana irongera irabakiza, barakomeza babaho. Sara abyara Isaka, nicyo gice tugezeho. Sara, mwibuke ko ngo yari afite imyaka 100 n'izindi zirengaho, ariko ngo yabyaye umuhungu, kuko ryari isezerano ry'Uwiteka. Nawe ntukave ku isezerano, kora subscribe ndani.